Ok, reka tujye twikomereza na episode ya 144, Pinky Lipstick. Natwe natwe twasoreje. Hey! 안 돼, 미란아. Mirani we. 나리 아빠 말려. Nyamara uhagarike Paka cyangwa wowe 예, 나 ntutuma agenda, sinshaka kubyumva. 너잖아. 그러고도 나. Niwe watumye bimera gutya, none uri kwigira nkaho uhangayikishijwe nawe. Disi tugire ngo se izo mpuhwe zivuye he? Nibwo yari ku ruhande abona ko DJ Nzari yarahari. Ibi ni iki rero? DJ Nzari arahara, araharaye we. Ntibaba umusigiye ngo amurinde, yewe tangira kugira he iza kumucungira hafi, iza gucungira hafi. Abonye areba ku ruhande, amuturuka inyuma, anyura kuri Gayuni, arangije mufata ukuboko. Hehe! Ibi ni iki we? 거 없어요. 난 가은 씨만 Ntutungurwe. 그러니까 가만히 Njyewe nashakaga ko Gayuni aba afite umutekano kandi akava aha ngaha. Ntunyeganyege rero. 여긴 어떻게 Ni 알고? gute wa, ni gute he tugeze we? 날 미이라도. Wankurikiye, wankurikiye none se ni ubwa mbere akurikiwe we? 지금 김미란 씨가 Ukishima cyane ngo ukabye. 걱정을 말려야 할 때 아닙니까? Wakabaye uri aha ngaha, wakabaye uri kugerageza guhagarika Paka cyangwa wo ntagire icyo akora. Ahita acaho yirukanka, ahita acaho yirukanka. Ndapfuye we, ndapfuye. Gayoni wenyine yakinnye umukino we neza. 여긴 어떻게 알고 있어요? Ni gute wamenya aho ndira? 그랬죠. 가은 Nabikubwiye. 뭘 하... Aho uzaba uri hose nzakubona. Mbega umutoma w'umwaka wa 2022! Ehe! Haguruka. 미안해요. Mbabarire. 죽는 줄 알았어요. 당신이 없어서 Igihe nabonaga ubuze natekereje kuri bupfe, natekerezaga ko ariryo herezo. 이젠 안 보낼 거야. Ariko sinakureka ngo ugende. 내가 그렇게 만들 거야. Nta mpamvu yo kujya kwa chairman, kandi ndakora ibishoboka byose ntujyeyo. We, wivuga gutyo, wivuga gutyo. Ahita asohoka n'ubushinzi gusa. Gayuni we. He, ndabibona. 지금 집으로 오고 있다고요. None rero Gayuni ari mu nzira ataha. 가요. Cyane rwose. 걱정하지 마시라고. Ntuhangayike. 그리로 가겠습니다. Ndaje, ndaje. 아, 아니요. Oya, ntabwo naniwe. Yumvisha ko Gayuni ari mu nzira, ati reka nze. Sinzi n'iby'amafaranga niba bayatanze, niba batayatanze simbizi, ndetse barakwereka. 오늘 Nzari yaramuzanye. Wakoze kubw'uyu munsi. 알아요. Nzi uburyo uri kwiyumva kano kanya. 복수에 이용할 수 없다고 했지만 Ntabwo ushaka kunkoresha mu kwihorera kwawe. 그건 어불성설이에요. Ariko nabyo ntabwo byumvikana. 를 알게 된 순간부터 Kuva akanya twahuye, 난 이미 그 안에 발을 들여놓은 걸요. njye rwose nari mbirimo indani. 말씀을 하고 싶으신 거예요? 솔직히 Icyo ushaka kuvuga? 순간순간 흔들린 적 많았어요. 가은 씨가 날 밀어내려 할 때마다 Igihe cyose wansunikiraga ku ruhande, 내가 혹시 가은 씨 힘들게 하는 건 아닐까 nibazaga niba ari njye utuma ibintu bikubera bibi, nibazaga niba utari gupressionwa 오히려 당신을 위한 bitewe n'ibyiyumvo byanjye. Ariko nyine uyu nguyu kuri yakumenye. 알아버렸어요. Ariko kano kanya nabimenye. Ntabwo azi ngo ni ibiki. 내 마음과 다르잖아. Uburyo uko wanyumvagamo biratandukanye, biratandukanye. 그게 무슨 말이에요? Ariko se ni ibiki uri kuvuga? Arangije, reka nce amazimwe, nce amazimwe, reka nce amazimwe. Uyu mwaka no guca amazimwe. Ubu noneho nta bintu byo kudoho. 그 Ibi wabikuye hehe? Wabibonye ute? Wakoze Gayuni we. 중에 최고였어요. Iyi niyo mpano nziza mbonye mu buzima bwanjye kuruta izindi zose. 예요 이거. Ah, ibi ngi ya. Kake. Gayuni, ndagiye. Gayuni we, bihagarike. Yamaze kumenya ibyiyumvo bye bya nyabyo afitiye umusore. 나가세요. Ndakwinginze, genda. 아니에요. 잘못하셨어요. Ibyo ntabwo aribyo byiyumvo byanjye bya nyabyo, wibeshye. Mva yewe, mva yewe, ayi uhu, turamuzi rero ntatuze. Mana yanjye we, Gayuni we, ugeze mu rugo kubita cyamani yahageze kare. 어디 보자. 어디 Ntaho wababayera ayiwe. 걱정했다고. Twari twahangayitse cyane. 이게 얼마나 다행이니. Nishimiye ko ugarutse amahoro. 응. Iyo bitaba digenzari, dore ngo biramucika. Hey! 뭐하냐? Dore ngo biramucika, ushobora kuba unaniwe. Ntabwo yari yamenye ko chairman ari hano, yinjiye areba mama we. 소식 듣고 오셨어. Akimara kubyumva yahise aza. 드려서 죄송합니다. Umbabare kuba natumye uhangayika. Hoya, nta mpamvu yo gusaba imbabazi. 빨리 못 구해줘서 미안하구만. Unyihangane ahubwo. 몸은 괜찮은 거요? Ese umeze neza? 네. Yakaba yamutabaye na kare kose. 내일 김 박사 보낼 테니까 진찰을 한번 받아보도록 해. Nzohereza Dr Kim, niba hari ikibazo wenda ushobora kugira, ejo azaze agusuzume. 하도록 해요. 네. Cyangwa igihe nawe usigare uruhuka. 이렇게 가은 씨 무사한 걸 봤으니까 Ubwo rero nakubonye ko uri amahoro, reka ngende. Abaye agiye. He! Uyu sasa watabaye ari mu rugo, ari mu rugo yatabaye. 재범 네가 Rigenzari we, 구나. witwaye neza. 내가 그녀를 구해줘서 Wakoze ko watabaye fiancée wanjye. 그녀라 가은 씨를 구한 게 아니고 Uyu sinigeze mutabara kubera ko ari fiancée wawe. 사랑하는 여자이기 때문에 Impamvu namubonye nkamenya n'aho ari 그래서 한 거예요. ni uko ari umugore nkunda. Hey! 좋아, 내 결혼식은 다음 Nagira ngo mumenyeshe ko ubukwe bwacu njye na Gayuni buri mu cyumweru gitaha, 주말이다. nako muri weekend itaha. Ugende ubishyire kuri kalendari, iyo tariki uyimenye. Arahindukira, dore ukuntu amureba. Kigwe, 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 kigwe! Mbega guhindukira! 가은 씨와 Nagira ngo mumenyeshe yuko ubukwe bwacu biri muri weekend iza, iyo tariki ugenda uyishyireho akamenyetso. Dore guhindukira. 결혼식은 못 하실 겁니다. Ubwo bukwe uri kuvuga ntabwo buzigera buba. 무슨 일이? Nzakora ibishoboka byose ntibube. Hey! Ibi babyita gusoza intambara. Uyu ni gashoza intambara we. Ibi ni iki? Asoza intambara kuri chairman, ubwo bukwe ntabwo buzigera buba. Iwe uyu mwana ara 지금 못 들어가는 거야. ntibakora ibiki? 놓치다니. Ni gute wabura paka cagaho? 그때 박종호 하나 찾을. Ni gute hari abasore benshi babura umugabo umwe? 대체 어딜 헤매다 들어와서 그따구 소리를 하는 거야? Bivuze ngo umaze amasaha hari icyo kintu uri gushakisha. Iyo niyo raporo ruzanye. 당장 박종호 잡아들여. Mucakire kano kanya. Yego nyakubahwa. Abangaba babuze paka jangaho, nimba yabacitse ate paka jangaho? 내가 이런 꼴 당하게 만들다니. Ni gute wankoze ko isoni bigeze ahangaha? Disi nawe yaratashye. Gayoni akongera kwibuka, amubwira ati: "Ntabwo ndi bukureke." 내가 그렇게 만들. Nta mpamvu rero yo gusanga cya gisaza ngo ni chairman, wakisangiye umwana duhekana amapikisi mungana. Yongera kubona ya lipstick, ya mpano yamuhaye ntarayikoresha. Ndetse uyu nguyu nawe afite za records zigaragaza ngo ese Gayuni afata ate paka jangawu, amufata ate, amufata ate? Yamaze kubimenya. Yewe we, ndetse barakwereka muzehe nikira. Yani sasa arafata uwuhe mwanzuro? Ibintu uko bigeze, wandabaga ubukwe buri muri weekend iza, tuvuge wenda ko turi ku cyumweru cyangwa ku wa mbere, wa gatandatu. Umusaza arahekana amapyisi n'umwana gayo ni sha. Mureke abasaza n'abana bahekane amapyisi, reka turebe. Yo, DJ. Jari disi yaraharenganiye, yararenganye pe. Yari uwo yahamagaye sasa. 변호사님, Avoka ari nyamategeko uriya yaramuhamagaye ngo bahure. Saza kari hano, hari agasaza kandi basa shawuzi. 사항은 성과가 좀 있어. Ese ku byo twe twaganiriyeho ntacyo wari wabona 비법인 말. byerekeranye na DNP branch iherereye muri Canada? 자금 세탁의 사실은 확실한데 Ibimenyetso mfite kano kanya wenda umuntu atashingiraho biragaragaza yuko ari iyezandonke riri gukorwa. 워낙 폐쇄적인 Ariko 업체 iyo bigeze kuri kampani iri privé, 드린 거 아닙니까? niyo mpamvu nyine nagusabye. 결정적 확증을 얻더라도 Ese numara kubona ibimenyetso bifatika, 후엔 어떡하실 uri 생각? gupanga kuyikoresha iki? 아니요. 범죄의 사실이 있다면 Niba koko yarakoze ibyaha, 법의 심판을 받게. ntagomba kugezwa imbere y'amategeko. 니다. 검찰에 넘긴데도 Ariko nagira ngo nkwibutse yuko umuntu dushaka kugeza imbere y'amategeko ameze nk'igiturika kiri mu butaka, ni landmine. 특별 검사가 배치되지 않는 이상 Hadashyizweho umushinjacyaha udasanzwe, wa mushinjacyaha umwe uba uri ahantu abitse abantu benshi batamuzi, 꼬리만 자르고 그냥 넘어갈 가능성이 다분합니다. Azabifata nk'akantu k'agakomere gatoya kamushwaratuye. Ngo ari kuvuga chairman, niyo mpamvu nyine nanjye nacecetse. Chairman sha, ngo mugeze imbere y'amategeko, ibaze. Ariko muri Koreya ni umwe mu bakiri 10 baho. 그동안 드림그룹에 당한 중소기업이 한두 곳이 아닌데도 드림이 한 번도 문제가 되지 않은 이유가 뭐라고 생각하십니까? 그래도 시도는 해봐야 되지 않겠어요? Byira wenda twagakwiye kugerageza. 상황은 드림그룹 Ariko ndagira ngo nkwibutse ko nawe uri mu bayobozi bakomeye ba Dream. 임직원으로 일종의 내부 고발 Ibyo biraza kukugira whistleblower. 그래서요. 우리 None iki? 의회는 내부 고발자에 대해 차가운 반응이지 않습니까? Rero abantu bavuga bisi benshi, sosiyete yacu ntabwo ijya biyumvamo. 그만합니다. 다음 주말 전까지는요. Tugomba rero kubikora byagenda gute kandi tubikore mbere ya wikendi. 숨을 걸만한 일이 있고 Ubu kano kanya turi kurwana n'ikibazo cy'ubuzima ndetse n'urupfu kuri njyewe. Nintabikora nzapfa, nimbikora nshobora kugira ubuzima. Hey! Shaka gushyira hasi chairman. Tugaruka hakuno sasa, hari umuntu uri kurwagwa. Yiwe yiwe yiwe, ni paka janga wo ari kurwagwa, hari ahantu ari kurwagwa tu. Telefoni dore ukuntu ahita yipasa, ariko hari wamuhamagaye serirwaga atuka umugore we. 나 Ni njyewe. 여보, Chérie. 전화가 안 돼서 얼마나 걱정했다고. Nari nahangayitse kubera ko ntabashaga kuvugana nawe. Byagenze bite? Meze neza? 왜? Ni gute wakangiza misiyo yose? 너 Ese 하지만 그 자식 waretse Digenzara aragukurikira? Nawe ntabwo yari abizi. 분명히 미행. Oya, abari bankurikiye bose nabikuyeho, ndarahira. 네 생각이지. Ni icyo ubutekereza, sinakabaye nanakwizeye wa muswa we. 여보, 그 Chérie, utankupa, utankupa, utankupa. 나밖에 더 있어? Ni njye muntu kano kanya wakizera. 근데 어? Uri hehe? 있는 거지? Ese umeze neza? Sinzi ko yamwizera ameze neza. 도피 생활하려면 Ntabwo ukeneye amafaranga. 돈이 있어야 되잖아. Ntukeneye amafaranga kugira ngo ubone kwihisha. 내가 이제 Ngiye 와서 gushaka uburyo nakusanya duke mfite. 내가 능력이 내조를 하시게. Ubwa nyuma na nyuma noneho ubaye umugore nashingiraho. 너나 술 마시지 마. Abaye umugore yaheka amapyisi we. 어, Ndakwinginze ntunywe inzoga. 말이랑 어머니 Wite kuri mama wanjye ndetse na Nari. 그 박정우 Njyewe ntabwo ndi bupfe kujya hasi 않아. mu buryo bworoheje. He, ntabwo ari umuntu upfa kuba yajya hasi bye byamurangirana. Kumbe nawe yari ari ku nzoga. 이게 다 가한이 그 기집애 때문이야. Ibi byose ni amakosa yari irashyana ngo ni Gayoni. Kumbe nawe ari ku nzoga. 길을 망가뜨려 놓다니. Mukinga yadushyize mu nguni, adusunikiriza mu nguni aho tutabasha kugira icyo dukora, akomeza kwiyahuza inzoga. Yari yamaze kubyemera umugabo we. Abagore bameze batya ndabasuhuje. Tugaruka hakuno sasa kuri nyina wa Pampe. 고모, Aunty. 나 유치원도 못 가는. Ese ntabwo ndi bujye kuri gardienne? 나리야. Dore nyina wa Pampe Nari. 여기서 너무 머니까 Gardienne hamwe wigaga ni kure cyane. 가까운 데로 Ngiye gushaka gardienne iri hafi ahangaha. 자, 알았지? Rero kugeza tutarabona gardienne wugumye ahangaha. 잘 못했는데. Be sinabashije gusezera kuri Yuna sina Dongsu. Akana bagakuye muri gardienne. Mama, jya gakeya yewe. 아무도 안 뺏어 먹는다니까. Nawe ugiye kugutwara ibiryo byawe. Oya, ejo mwari ibiryo byanjye. 먹는단 말이야. Uyu mukobwa nawe urahanga arya ibiryo byanjye. Mama hano ari, ese turaza kurya ryarira? 고모, Auntie. 좋아? Ese papa araza gutaha ryari, eh? 오실 거야. Arataha mu kanya, ni vuba aha. Yego, uyashyira ikiyiko hasi. Hey! Ni ntari atangiye gukumika. Babyita gukumika ni ukugira iki? 정우가 어디 Ese ubundi paka cyangwa yagiye he? 안 보이는데? Ko maze igihe kirekire ntamubona ra? 어디 갔어요? 에? Umwana wanjye yagiye he? Ukagira ngo uyu si umwana we. 한텐 오빠가 약인가 보네. 내가 엄마 보살필 땐 Ubundi uri kumubaho niwe wabyiteye. 딴소리만 하시더니 오빠 얘기하니까 어떻게 그래? Itangira kumucyurira ati: "Kuki uri kumvugisha zo wagiye nyine ushyira imbere?" Disi uyu mukecuru abantu muziza yuko atigeze areshyeshya abana. 소중해? N'aka kanya urumva akiri uw'ingenzi kuri wowe? 오밤중에 마트에다가 일을 하는 Ntabwo witayeho niba nkora shift y'ijoro muri supermarket kugira ngo nkwiteho. 없지? Ndetse na nari. 소중하고 오빠 Icyo witayeho ni musaza wanjye gusa. 어. Niwe mwana wenyine ufite, niwe mwana wenyine ufite, paka janga wowe. 내 새끼 Ese 어디 umwana wanjye yagiye he? Yewega, yewega. 내 새끼 Rero nibyo bikomeza kubabaza paka janga hi. 학교 갔다 오면은 따순다면서 먹여야 되는데. Ubwenge bwasubiye inyuma disi. 저희 떡 좀 사주셔니. 우리 Uze kungura za rice cake, nkeneye kuba nazigurisha kugira ngo nishyurire minerval umwana wanjye. Disi ubwenge bwasubiye inyuma, paka janga wakiga. Yewega, yewega, none nkora iki? 이 공부를 가르쳐야 되는. Agomba kwiga disi, akarira warenzaho iki? 이렇게 고생만 하다가 이게 뭐야? Ese gukora kwawe cyane koko byarangiriye ahangaha? 내가 내고 싶었는데 이제 다신 기회도 없잖아. Nashakaga kuba natuma utewe ishema nanjye nk'uko musaza wanjye aguteye ishema, ariko ndabona n'ubundi ntacyo ndi kuramira. 엄마, Hano ntabwo uri kuma amahirwe. 어려워, 제발. Wagira utugarukire, gira utugarukire. Ubu bwasubiye inyuma ku buryo paka janga amufata nk'aho ari umunyeshuri agomba kwishyurira kaminuza kugira ngo azaze agire icyo amarira igihugu. Tugarure sasa kuri Beti. Yewe. 자기야, Umukecuru utajya usaza. 자기가 참 연구력인 것 같아. 어? 뭐가? 아니, 봐봐. 그럼 미란이네 집 쫄딱 망해. 그리고 박서방 도망자도 해. 희망의 야구는 약에 쓸래야 쓸 수 없는 이 국면에 자기는 화장이 하고 싶겠다? Ah, kupurira. 그러니까 화장을 하지. 괜히 하니? Erega ndi kwisiga makeup kubera ko utaye umutwe. 딱 깨놔도야 잘 모르는 거야. Abagabo ibyo bintu ntabwo babyumva mu myaka miliyoni. 무늬만 바람둥이네. 무늬만. Sha, ntabwo uri agahungu gakinisha imitima y'abantu. 왜 몰라서 무슨 바람을 펴? 아이고. Ubundi ni gute wakinisha imitima y'abagore mu gihe utabasha kubumva? 됐다. Byibura wenda natuza. 바람둥이는 못 되니까 말이야. Ntabwo ukinisha umutima w'umuntu pe. 아주 요상한 방법으로 질문의 핵심을 피해가네 우리 베티정이. 에? 아니 이 무슨 상관 Aha. 고민이야. 화장하면서 속상하고 심란한 속을 달랠 수 있는 거거든? 꼭 남한테 잘 보이기 위해서 화장하는 줄 아니? 나 만족을 위해서도 한다 이거야. 왜 이래? 아이고 자기만 특별히 그런 거겠지. 뭐 모든 여자가 다 그렇다. Birashoboka ko ari wowe wisiga makeup, ariko abagore bose siko baba bameze. Hari n'abagore b'abasore nzi. 가진 것 좀 있으면 봐. Nimba ari amafaranga ufite mwamayera. 아니 네가 언제 나한테 Bite kuri kwitwara gutyo? 나니 Hari amafaranga y'ikizu nsigira? 먹고 죽으려고 해도 Nanjye ubwanjye nta faranga nifitiye rigomba kunyitaho. 나도 마찬가지지. 저 지금 닭가슴살도 못 먹고 있는 판국에. Faranga habe no kwigura n'ayo kurya. 서방 도망시키느라고 돈 Eh, Milani, ko mukeneye amafaranga kugira ngo uhishe paka jango, ni cyo kindi. 여기 와서 묻는 내가 바보지. None nari ikigoryi kuba naje ahangaha. 아이고 Nigendere. 냄새. Eh, ko nuko inzogara. 너도 큰일 해가지고 Ibi ntabwo ari byiza rero, mana yanjye we. Yongeye kuba akazizi. Eh, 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 ako kanya. 잠시 얘기 좀. Kemirani. Shaka ko tuvugana. He! Ngaho use ko ari Kazizi, ari Kazizi ko tubyita umusinzi w'umugabo, umusinzi w'umugore tumwita ngukira? Akazizi. 박정욱께 데려오랍니다. Sasa reka bakubwire, reka bakwereke umuntu wahoze amushaka ari wabo. Ati yamubwiye ati chairman arashaka Paka Jangawo. He, wamunyuzeho. Nkora iki? Nkora iki? Chairman uko amushaka. Tugaruke hakuno sasa. Hey, hari amabogisi yageze iwabo na Gayuni. Eh. 이게 다 맹 회장이 오늘 보낸 결혼. Chairman yohereje ibi byose nk'impano z'ubukwe. 네. Iwe, mbega ukuntu bitangaje! 결혼식 전까지 어떻게 우리 집에 나? Ni gute hasiga ibintu nk'ibi ngibi kugeza ubukwe bubaye? 아니니? Ntiyakaba yabijyanye kuri security deposit box? 대로 보관하라지. 어쩌자고 집으로 가자. Niwe wakabaye abifiteho kugira ngo abyohereze hano. 큐백으로 만든 카피예요. 진품은 매장에서 결혼식 당일날 Reka tuvuge ngo ibi ngibi byari nka ruburika, cyangwa ntabwo bifite agaciro cyane nk'uko mubireba. 가져올 거예요. Ririya duka ry'amabiju ryabyohereje rizaduha ibya nyabyo ku munsi w'ubukwe. 네 얼굴빛이 말이 아니구나. Ariko ndabona utameze neza. 왜 안 그렇겠어? Nta mpamvu, ndayumva. 나가는 소가 따로 없겠지. Erega umeze nk'inka ijyanywe Nyabugogo kubagwa. 끔찍하겠지. Ntabwo ushaka kurongorwa, ndabyumva. Ubukwe buri muri wikendi se, ntuhangayike. 좀 들어가서 쉴게요. Njye kuruhuka. Agiye kuruhuka, byamurenze, byamurenze, ari muri situation atakikuramo. Noneho bigeze kare ku noneho ni uguhekana amapyisi n'umusasa. Reka nzaba ndeba ko umusaza afite umugongo. Sister we. 왜 누나? Yego, yanga yoni. 나 야단 안 쳐? 하장모님께 Utambwiye ko ugiye kuntuka kuba nahaye DJ Nzari MP3 player 했어. ya indirimbo ka karikodi. Kubera icyo wabikora? 너 이러면 이럴수록 Ntabwo ubibona ko byamubabaje kurushaho noneho? 힘들잖아. Ariko nawe uri kuhabara. 맘과 다른 소리 Bimenye. 얼마나 힘들고 아픈지 Nyine ndabizi ko bitoroshye 와서 잘 알거든. ko wavuga ibintu nyine udashaka kuvuga. 하장모님도 언니 맘 좀 제대로 알고 Nashakaga ko menya uburyo wiyumva, udakomeza kwirenganya. 아니 Yanga yoni we, mubwije ukuri. 피해서 언니 데리고 돈 Ndashaka ko mwembi mwacikana. 그래 나 Nibwo buryo njyewe nanjye, yanga yoni. 너도 나 때문에 힘들었어. Nagushyize mu kababaro kababaje gakomeye. 너무나 Nyine yatumye umwana bihekeraniraga amapyisi batagihekana. 무색한 일도 아니잖아. Basigaye bakina na tepusha. 제일 힘든 건 언니인데 언니가 왜 미안해? Ntiwakabaye uri kunsaba imbabazi mu gihe ari wowe uri mu gahinda gakomeye kuruta nanjye. 야 우리 Ibi 아버지 byose wabikoze kugira ngo wihorere kuri Paka Jagaho ndetse na Mirani, bo bishe papa wacu. 여기서 도대체 걸린 건데 Ariko ntabwo ari amakosa yawe 언니 kuba warisanze waraguye mu mutego wa chairman. Urusaza rurategura sha. 잘 재범 씨랑 돈 Ese koko mbwiza ukuri, urashaka ko ncikana na DJ Nzari? Ndagira ngo wumve niba koko bishoboka mwacika. 언니랑도 다 망했고 Paka Jagaho ndetse na Mirani ibyo byararangiye, barangiritse. 스타피션은 냉해서 소리 Kandi na chairman ntabwo azigera kureka 보고 ngo Star Fashion wongere uyigire mu biganza byawe. 좀 포기하고 언니 행복 돌봐야지 안 그래? Niba rero utazigera ubona Star Fashion, byibura ntubure Star Fashion ngo ubure n'ibyishimo byawe, nturatinda. 맹 회장은 Erega chairman ntabwo yandika ngo ngende, nicyo kibazo gihari. 재범 씨가 DJ Nzari 나 때문에 다치기만 할 muri iyo procedure yose azayibabariramo, nicyo kibazo gihari. Nakicikaniye koko. Ngeze hano yakira akamesaje, tubarire. 으로 더 이상 전무님을 도와드릴 Ntabwo nakomeza kugufasha 수가 없습니다. kubw'impamvu zanjye. He, umunyamategeko uri aramutengushye, maze kubona ko bino bintu yabigwamo. 그렇게. 내무월 회장이 Bivuze ngo buri wese afitiye ubwoba chairman, abantu bose. Ariko sinkwiye gusubira inyuma, sitaki no gusubira inyuma. He, arakora iki rero? 실은 많이 망설였습니다. 이런 자료를 가지고도 감히 저는 엄두를 내지 못. Nanjye nagiye nifata, ntabwo nari mfite imbaraga zo kuba nakoresha ziriya document. Tureke sasa kuri president hano, document nyabaki? 해서 사업에 성공하기는 의외로 힘듭니다. 보기보다 Najya nkubwira yuko bikomeye kuruta uko ubitekereza kuba iriya kampani yo muri Canada ibyo ikora byose bikaba byaragezweho, ikaba icuruza, birakomeye kuruta uko ubitekereza. 기업 관계망이 아주 좁거든요. Ndetse n'icyo bita network business, network hariyo ni agatangaza. 나라에서 성공하기 위해 Byose biragana hehe? 꼭 도움을 얻어야 하는 회사가 있습니다. Kuba twaragombaga kugira icyo tugera muri Canada, 이미 알고 twari dukeneye ubufasha bwa kampani yihariye. 있지만 DNP라고 Ndabizi ko uzi ibya DNP. 본론부터 Ushaka kugera ku ki? 말씀하시죠. Reka guca ikibungo. 하십시오. Ntuhangayike. 하정무님은 Ndanga kugira ngo ngufashe, ntabwo ari kumusobanurira neza. Mubwije ukuri rero, sinshaka kugufasha, 유가은 본부장을 ahubwo ndashaka gufasha Gayoni binyuze muri wowe, kugira ngo mve sasa gufasha Gayoni. 저는 지금 제2의 인생을 살고 있습니다. Ubu kano kanya mbayeho ubuzima bushyashya. 유가은 본부장이 아니었다면 지금 Ndetse n'umuryango wanjye ntiwakabaye wishimye 저나 저희 가족인 iyo 우리는 bitagirwamo uruhare na Gayoni. 니까요. 네. Ndabibona. 캐나다에서 Rero bizinesi ziri muri Canada, 중소기업들이 DNP에게 알게 모르게 피해 ati kano kanya ntabwo zibasha kugira icyo zikora ku bijyanye no kurenganya 당하고 있어도 kwa DNP. 청할 곳이 없어요. 그렇다고 우리가 그들에게 맞선다는 건 Kandi ikirenzeho kuba twarwanya, twakifata ngo tujye kurwanya DNP, 계란으로 파헤치기고요. bimeze nk'aho twafata imitwe yacu tukajya tuyihonda ku gikuta gikomeye. 하정무님께서 용기 있게 나서주신다면 저로선 Niba koko ari wowe uzaba umuyobozi utagira ubwoba, 적극 도울 용의가 twe 있습니다. twiteguye kuba twaguha ubufasha bwacu. DNP 컴퍼니가 불법 Uri kuvuga yuko ufite ibimenyetso bigaragaza yuko DNP 자금 세탁을 하는 증거 iri mu cyo bita iyozandonyo ry'amafaranga. 제가 캐나다로 간 뒤로 지금까지 줄곧 Kuva nagera muri Canada, icyo nakoze ni ugushakisha ibimenyetso, nagiye mbihuriza hamwe. 유용하게 사용하실 수 있습니다. Ndabizi ibyo bimenyetso nagiye mbona bizagira icyo bigufasha. 감사합니다. Hey, urakoze cyane, nta mpamvu yo kunshimira. 직접 대항할 힘은 안 되고 Byibura nishimiye ko nagufasha 이런 도움이라도 mu buryo ubwo nshoboye. 하죠. 관련 자료는 캐나다의 제 집사람한테 연락해서 보내드리도록 하겠습니다. Ndaza gutuma umugore wanjye rero akohereza izindi document 네. zigendanye n'iyo case. Urakoze cyane. 피해가 가지 않도록 처리하겠습니다. Kandi nzakora ibishoboka byose ntihazagire ikibazo na kimwe ugiriramo 에 대해서 muri iyo procédure. 개발인다니. 지금 We, wari umuntu uri kugenda akurikirana ngo ibya ya kampani yacu iri muri Canada sha. 조사 중입니다. Ngiye gukomeza mikurikiranire. 어떤 의미인지 몰라. Ntabwo uzi icyo iriya kampani ikora. 잘 알고 있습니다. Ndakizi rwose nyakubahwa. Umenyere ngo umuntu ninde. 내 뒤를 채우고 Ndashaka kumenya ngo ninde muntu uri gusunuka utuzuru muri kampani yanjye. Yego nyakubahwa. Hey! Hari umuntu umaze kuboneka noneho ugiye gufasha Digenzari mu gihe avokari yabyanze. Ndetse barakwereka uyu nguyu, uyu yari hano yasanze mama ari gutera hejuru ibintu byose. Haguze mama, ni gute wakangiza ibintu nk'ibi ngibi? Aricyo kintu cya nyuma nkuramo amafaranga. 이거 이렇게 만들어 놓으면 어떡해! 나 빨리 일하러 나가야 하는데! None kano kangiye ku kazi, uyatangira kurya. Hey mama, kimugeze ni ukurya gusa anti. 할머니가 내 영혼 알마카드 가루를 잘랐죠! Sasa nawe hari ibindi yangije, ni nyina wa pampe nanjye we. 그만큼 먹어! Nawe kurekera aho kurya ariko. 실례합니다. Iki umwana arabimwambura, nawe amaze gukumara. 영기 씨가 여긴 어떻게? Uramara icyanga kemu yarahageze, komeza kwitegereza ni Mr Kim. 박 사장님께 받은 은혜도 있고 Erega nagira ngo nkubwire yuko buriya hari byinshi nkesha musaza wawe, kandi hari byinshi murimo nk'umwenda. Byibura 이거 akira, afata ibi. Hari ka enveloppe yamuhaye. 영기 씨, Yanga jyu 하지 마시고 그냥 ubitekerezaho, we yakire ni enveloppe. 고마워요. Urakoze. 저 이 돈 가지고 망설일 마음의 여유도 없어요. Erega n'ubundi nta mpamvu mfite yo kuba nakagaye amafaranga. 네. 그게 Nishimiye kuyakira, nibyo nanjye nashakaga, Mr Kim ndetse na Park Jangahi. 그게 정말인가요? Urakomejera? 그 정도란 말이에요? Birakomeye bigeze uko ubivuga. 신이 Ndetse no kuba mama we afite dementia. 아이에겐 좀 안 좋은 상황이긴 하죠. Sha, ntabwo ari byiza kuri uriya mwana pe. Kumbi yaje azanye amafaranga ayahawe na Gayuni kugira ngo aneke ngo ese umwana ameze ate, bimeze bite umwana ahari, ntabwo bimeze neza. Urakoze. 필요한 게 Ujye ubasura cyane. 네. Ujye umbwira niba aricyo bakeneye. Yego mabuja. He, atangiye kubafasha ariko binyuze muri Mr Kim, byose ababikorera nari nari wamukura hariya, sibyo arata. Ndetse barakwereka umwana asigaye yimenya. He! Umwana asigaye yimenya we. Ibi ni iki? Umwana niwe umenya kwishyuhiriza amazi, agafata za noodles akigaburira. Ibintu byakaze, ibintu byakaze we, ibintu byakaze. Nari asigaye yitekera. Hehe! Ibi ni iki we? Ibi ni bya bindi umunyarwanda yavuze ati iyo byakaze uwahekaga arigenza. Nyogoku, ntusohoke mu cyumba cyawe, witonde, hano harashyushye. Ngwiki? Aba arasohotse. Eh, na papa arasohoka. Ibyo si ibiryo byanjye yewe. Hey hey hey, ye, birashyushye we. Bigenze bite? Yaje yirukanka kwa muganga. Mana we, bimeze bite? Mami byarangiye bamutwitse ukuboko we. Mbega urukecuru! Umwana nibamukure hariya we. Byagenze bite? Yamutwitse ukuboko. He, yamutwitse. Basi sorry, umuriro wari ushize. Nari mami barakubitanye, rwa rukundo ruracyahari. Rwe sasa kuri DJ Nzari. 도련님, 회장님이 DJ Nzari we, chairman arashaka ko mubonana. 저요? Ari muri stade. 기다리신 지 한참 되셨네요. Bagutegereje igihera njye guhura. He, chairman aramushaka, aramushakira iki rero? Yaje kumureba. 절 찾으셨다고요? Washatse kumbona? Ari igihe yamushyize imbere. Ibi ni iki? 뒀다. 네? 다음 주에 Nakuboneye apartment. 결혼식 올리고 나면 Rero Gayuni agiye kwimukira ahangaha 가신 곧바로 nyuma y'ubukwe icyumweru gitaha. 그러니까 Nicyo gihe rero we na Siyojini mujye kwimenya. 아마 Hey! 좀 뉴욕 지사로 Ntabwo bizategereza igihe kirekire. 낼 테니까 Kandi ikirenze ugiye kwimurirwa. 마감만 지내면 Uzimurirwa muri imwe muri branch yacu iri New York muri Amerika 될 거다. mu kwezi gukurikiraho. Kuko iki? 왜요? Kuki ugomba kujya New York? 왜 오신 거죠? Ufite ubwoba bw'iki? 함부로 하지 마라. Cunga ururimi rwawe sha. 난 깔끔하게 정리되는 걸 원할 뿐이야. Njye ndashaka ko ibintu biba bisukutse. 회장님 맘대로 된다고 생각지 마세요. Ariko ntugatekereze ko wakontorora isi. 저는 삼촌의 집중력, 그 추진력을 존경했지만 제 삼촌이 피해 Urabizi ko nakwemeraga nk'umuntu urenze, mwemera n'ibyo wakoraga, ariko kano kanya uri ikigwari. 뭐라고? Ngo iki? 사람을 이리저리 휘두르는 거 그건 사랑이 아니에요. 사랑? Ati urukundo ntabwo ari ugukoresha imbaraga zawe kugira ngo ukontorore abantu. Urukundo, mbega ukuntu uri ikigoryi! 날 비난하고 싶은 마음대로 해. 하지만 그러려면 Mvuge byose, mvuge nabi, undakare uko ushaka, 너 스스로 날 이길 수 있는 힘을 ariko mbere na mbere niba ushaka kuntsinda, 키워야 할 거다. banza nawe uba ufite imbaraga zishoboka. 좋아요. Imbaraga 보여드리죠. nzazikwereka. 마지막까지 망설이던 저를 Mbere naratinyaga, ngenda nabishaka, nangira, 심하게 해주시네요. ariko kano kanya watumye mfata icyemezo. 하지 말라고 하셨죠? Waramburiye. 이젠 그 칼을 회장님 Ariko kano kanya reka nanjye nkugire iyo nama. Ndakuburiye, ndakuburiye, ariko mbere yuko ngenda 엄마. Kandi ndabizi uzabyicuza. 회장님의 그 소유욕 때문에 모두들 회장님께 Buri 줄지 wese erega yaragusize 않았습니까? bitewe n'ukuntu ufite ipfa ryo gufata ibintu byose bikitwa ibyawe. 그따위로 날 위협할 수 있다고 생각. 회장님의 그 소유욕 때문에 모두들 회장님 곁을 떠나지 않았습니까? 네가 이 변호사하고 무슨 짓을 벌이고 있는지 다 Erega n'ubundi namaze kumenya ibyo wapangaga n'umunyamategeko wawe ri. 알고 있다. Yabimenye. 날 Utekereza ko ibyo biriya bihagije 위협할 수 있다고 생각. kugira ngo unkange? 명심해라. 과연 네가 날 상대로 맞서고도 Bifate nk'aho ujya ubaza utekereze ku mutekano wawe mbere yo kujya guhangana nanjye. Akana we, bite byawe sha? Narakogeje imyaka wari utaravuka. Uzi icyo nari ndi gukora? Uzi icyo nari ndimo? Ibyo na avoka ari bamaze kubimenya. Arakora iki rero ko bamaze kumukubita urufunguzo rw'indi apartment we na Siyojini bagiye kubanamo? Yakuyeyo telefone. 회장님, 접니다. Mr. Hani we, ni DJ Nzari. 캐나다에선 자료가 왔나요? Ese za documents zagombaga guturuka Canada zahageze? 네? Ngo iki? 그 많은 액수가 비자금으로요? 네. 좀 더 자세하게 조사해 주세요. Ndagira ngo nkurikiranire détails zabyo, ndabigusigiye, dore mbisize mu biganza byawe. He chairman. 절 상대하시려면 제대로 하셔야 할 겁니다. Ndabizi uzazana ibibunda byawe bikomeye, bimwe binini bya muzindaro n'ibiki, kugira ngo uhangane nanjye. Iyo tuyisoreza ahangaha, ikaze dukomeza n'izindi episode. Yari episode 144 ndetse wumvaga yari Bingo na Bingo Entertainment ku bufatanye na koperative United Street Promotion.